Bakunze bo mu Ruhare TV nizere ko mumeze neza. Uyu munsi turabakangurira kudacika intege. Igihe cyose ushobora gukora ikintu kikanga, ushobora gukora ikintu kigende neza, ariko turamutse tubabwira ngo nibigenda gutyo wicika intege. Komeza ukore neza, komeza ushyiremo imbaraga, komeza ushyiremo umwete. Satani ntaguca intege ngo wumve kuko nawe urashaka gucika intege. Satani ntaguca intege ngo nawe urambarare. Komeza urwanirira icyo ukunda. Niba ari umugabo wawe za dera zigashaka kumugutwara, murwanirire, senga. Komeza utabaza Imana, komeza winginga Imana, gira umwete, kora inshingano zawe uko bigomba, ugira umwete wo gusenga. Tuzindutse tubashishikariza kudacika intege, gukora neza, kuko gukora neza bizana umugisha. Gukora neza hari aho byandikwa. Isaha y'Imana iyo yageze, kwa gukora neza kuragutabara. Imana yacu niturengere kandi Imana yacu tugirire neza. Mwibuka gukora subscribe ko batari bayikora, mwibutsa gukora share ndetse na like ku biganiro tubagezaho. Aracyari Clementine Irakarama muri Ruhare TV. Uyu munsi rero twagira ngo tuganire muri Esiteri, noneho twageze mu bice 6. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. Umwami Imana adufashe kandi atugirire neza. Mbere ya byose tubanze twicishe bugufi. Data wa twese mwiza, murengezi w'ubugingo, turacyari imbere yawe, ni mu Ruhare TV. Ni hahandi twahisemo kugira ngo tukwinginge ijambo ryawe rinyure muri twe, tukubera ibikoresho bizima ukunda kandi ukishimira. Tweze dutunganye, twezanye n'abakunzi bacu, twezanye n'imiryango yacu, twezanye n'isi yose n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, kugira ngo duhinduke ibikoresho bizima ukunda kandi wishimira. Turagushimira rero kubyumvise kandi kubikoze. Muri aka kanya rero tugiye kuganira ku ijambo ryawe. Ni mu gitabo cya Esiteri n'ibice 6 duhereye ku murongo wa mbere kugeza kwa 5. Reka iri jambo rigere ku bakunzi bo mu Ruhare TV. Reka iri jambo rigere mu Rwanda, ryambuka imipaka, rigere no mu bindi bihugu, tambagire isi yose mu izina rya Yesu. Reka iri jambo rigire icyo rikora mu mitima ya benshi. Reka Mwuka Wera agendere muri ryo, akora imirimo n'ibitangaza mu mitima y'ubwoko bwawe. Uri Imana yumva gusenga, uri umukozi w'umuhanga. Nudushyigikire rero, nudushyigikire tukubera ibikoresho, nawe nurangiza urangurure. Turagushimiye kubyumvise, turagushimiye kubikoze. Reka abakunzi bacu ndetse n'abatuye isi yose bakugirireho umugisha kubwira ijambo. Amamara kubyumvise, ngaho habwa icyubahiro mu isi no mu ijuru, kuko uragikwiye. Munsi y'isi bwo gukomera kwawe, kandi ubugingo bwacu turakwinginze Uwiteka kugira ngo burindirwe muri wowe, ndetse imibiri yacu irindwe nawe, irinde ubugome bw'umwanzi Satani. Ni mu izina ryawe ryera tubyambaje twizeye, urakoze Yesu, amina. Dusome mu izina rya Yesu. Ijambo rifite umutwe uvuga ngo umwami amenya ko Moridekayi ari we wamuburiye. Ariko iri jambo tukaba twarihaye insanganyamatsiko ivuga ngo ibyo dukora byose hari aho Imana ibyandika. Ibyiza biraturengera, ibibi namwe murabyumva ukuntu bigenda. Ikibi nyine iyo wahinze ikibi usarura ikibi, wahinga icyiza ugasarura icyiza. Imana yacu iturengere. Ngo iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Basanga byaranditswe yuko Moridekayi ari we wareze abagabo 2 bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo, Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. Umwami arabaza ati, mbese Moridekayi wo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo? Abagaragu b'umwami b'abahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere ibwami, azanwe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati, Hamani ni we uri mu rugo. Umwami ati, naze. Imana yacu itugirire neza, Imana yacu iturengere. Haleluya, haleluya.
Imana yacu itugirire neza. Inshuti zacu rero, mbere yo gutangira ibiganiro mwibuke mukore subscribe ku batari bayikora, kandi mujye mwibuka gukora like ndetse mukore share kugira ngo ibiganiro byacu, ijambo ry'Imana riba ryahumetswe n'Imana tukayibera igikoresho rigere kuri benshi. Tureke kwikunda ngo tubyihererane. Yesu yaravuze ngo kuko nasanze ngo ubwami bw'Imana kuba hano mu ijuru impande na data atari byo kugundirwa. Haleluya. Nicyo cyatumye amanuka araza kugira ngo atange ubuzima bwe, atange umubiri we kugira ngo yicwe ariko yongere azuke kugira ngo dutabarwe. Yishyiraho umwanda wose, yishyiraho ibyaha byacu byose, arabambwa turabamburwa, kuko atari byo kugundira kubana na data mu ijuru wenyine. Nicyo cyatumye atwitangira. Natwe rero ntabwo rwose ubu bwami tugomba kubugundira ngo twumve ngo ni twebwe tuzajya mu ijuru twenyine, twumve ni twebwe tugomba kumva iby'ijambo twenyine. Oya, mureke tubisakaze bigere kuri benshi, kuko ntabwo ari byo kugundirwa. Ijuru ni rigari inshuti zanjye, ijuru ni rigari, nta mpamvu yuko twaribamo twenyine, ahubwo dusakaza ubutumwa bw'Imana bugere kuri benshi. Tubanyeyo mu bwami ntacyo byaba bidutwaye. Imana yacu niturengere. Tumaze gusoma ijambo ry'Imana rero, ukuntu umwami yabuze ibitotsi. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Abura ibitotsi, arangije atumaho igitabo cy'ubucurabwenge kugira ngo yisomere. Akimara kubumbura igitabo, kubera ko isaha y'Imana yo gukora, yo kugirira neza Moridekayi wari waragiriye neza umwami yari igeze, kubera ko icyo dukora cyose cyaba cyiza cyangwa ikibi cyandikwa. Arangije agwa ku nkuru za Moridekayi, ukuntu yaburiye umwami, ukuntu byagenze. Arangije arabaza ngo ese uyu mugabo hari ikintu yaba yaragororewe, hari ikintu yaba yarahawe? Imana yacu rero nayo igihe ifata igitabo igasoma ikareba, hari igihe uwo munsi isaha yawe gutabarwa igeze, ibumbura igitabo igasoma ikagwa ku bintu byiza wakoze. Yabaza abamarayika bagasanga utarigeze ugororerwa. Bigakubitana nuko rero hari umwanzi waguhigaga, waruje kugusaba kugira ngo akugirire nabi, ariko agakubitana n'isaha yawe y'ubutabazi. Bivuze ngo rero ntiducogore, ntiturambirwe gukora neza, kuko ibyiza dukora bigenda biturengera mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo isaha y'Imana igeze, ibyiza twakoze biraturengera. Mureke twere kurambirwa gukora neza. Imana yacu nishimwe, kandi Imana yacu iturengere. Haleluya. Muribuka ko uyu mugabo Moridekayi ntabwo yahishe umwami abashakaga kumwica. Ntabwo yavuze ngo ntiteranya. Muri ya mvugo dukunda kuvuga, ukanga kugirira umuntu neza, ukanga kuburira umuntu ngo kugira ngo utiteranya. Kubera ko yahaze amagara ye, akemera kwangwa, ndetse akemera ko yanagirirwa nabi na bagenzi be bashaka kwica umwami babimenye ko yaburiye umwami. Yakoze ikintu cyiza, arangije akora icyo yakagombye gukora, aburira umwami. Ariko nagira ngo mbamenyeshe ko kwa kuburira umwami hari ahantu byanditswe. Icyo dukoze cyose hari ahantu cyandikwa. Rero isaha y'Imana y'ubutabazi igeze, umwami abura ibitotsi, ararota, ndetse gusinzira biranga. Niko gutumizaho igitabo, asanga hari umuntu wamugiriye neza. Niko kubaza ngo ese hari ikintu yaba yarahawe, hari icyubahiro yaba yarahawe ku bw'ibyo? Baramubwira bati ntacyo. Imana iturengere. Mbibutse ko kandi no kugira nabi no kugambirira nabi nabyo hari ahantu byandikwa. Mbibutse ko Hamani uyu nguyu mu biganiro twasomye ubushize, yari yitegura igiti cya mikono 50 cyo kubambaho Moridekayi. Nuko uwo munsi rero umwami arota, Hamani nawe yarari mu rugo rw'ibwami ari hanze, yiteguye gusaba umwami Moridekayi kugira ngo amubambe kuri cya giti. Imana iturengere. Iyo nabi yawe izakubitana n'ineza y'Imana. Urumva rero, inabi ibyara inabi, ntabwo bizakugendekera neza. Yewe muntu ushaka kugirira abandi nabi, kuko iyo ushaka gukora ikintu kibi n'umutima wawe urabikomeza ko ari kibi, ntabwo wavuga ngo ntabwo wari uzi ko ari bibi. Ntibishoboka. Umutima Imana yaduhaye twemeza ibyo tugiye gukora, niba ari bibi cyangwa ari byiza. Garukira aho ngaho.
wigambirira nabi, witekereza gukorera ikibi mugenzi wawe, kuko uzakubitana n'ineza y'Imana kuri we, nibirangiza ugwe muri rwa rwobo wari wamucukuriye. Abanyarwanda babivuga neza ngo urucira mukaso rugatwara nde? Imana iturengere. Kandi ngo izo nzobo bagucukuriye nibo bazagera gute? Nibo bazasigwamo. Reba neza, urebe ko imikorere yawe itunganye, urebe ko imikorere yawe ari myiza, kuko icyo wifuriza abandi nicyo uzagira gute? Nicyo uzagirirwa. Imana yacu iturengere. Nuko umwami rero arabaza ngo ninde uri hanze, barangije baramubwira ngo ni Hamani. Umwami arababwira ngo nimumubwire aze. Ese bakunze bo muri Were TV, izo nkuru ko tumaze iminsi tuzisoma, ko dukunda no kuzivugaho, murumva Hamani koko ari iki agiye gukorerwa, ari iki agiye kubwirwa? Ese Moridekayi murumva azagororerwa iki? Imana itugirire neza kandi Imana yacu iturengere. Mureke dukomeze dukurikirane ibiganiro byo muri Were TV, twiyumvire uko byagenze. Gusa uhereye none ushishikarire gukora icyiza, kuko hari aho byandikwa umunsi umwe, igihe kimwe, ibyiza bizakugarukira utabarwe nabyo. Mbifurije kumera gutyo, kuko abameze gutyo nibo bana b'Imana. Imana ikomeze kubagirira neza no kubaha umugisha. Turabakunda. Aracyari Clementine Rakarama ubifuriza ibyiza muri Were TV.